Ahagana saa munani minota icumi z'amanywa nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango umurwayi yagiye kwa muganga ku kigo nderabuzima cya Ruhango ahageze yikubita hasi birangira asize ubuzima nyakwigendera niko zivuze ja bikobokobo warutuye mu mudugudu wa Ngurukizi mu kagari ka Nyamagana ngo yaje gutega akagare maze ngo yerekeza ku kigo nderabuzima cya Ruhango agiye kwivuza maze ngakihagera abaganga baza kubona ko arembye cyane kuko ngo yavugaga yuko ari gutaka mu gatuza ndetse no munda azi ngo bamwakira bwangu undi ngo yatamuye imiti yo kumufasha imiti ngo yahisa yinywa ariko ngo bamusaba yuko yajya gutanga n'ikizami cy'umusarane kugira ngo yete bakomeza kumuvura byatumye bamuhereza ku musarane ngaje gutanga iki kizamini ariko ngakigerayo yahisingo nyerera yikubita hasi maze ngahita hasiga ubuzima aje twese turi hariya mu byukuri ahageze azadigadiga bona ro muntu usanzwe arafite n'ikibazo avuga asohora ururimi n'ibyo avuga bitumvikana ariko tubaye twebwe turavuze tutireka tumuho mwanya abanza ajya ariko hamagaye umuntu wakataka indabo ngo naze ngamwereka ikintu kiri kumurya mu gatuza ngo kiri kumubangamira noneho ahita amuyobora amujyana hehe muri consultation haramusuzuma bamwohereza gufata akacupa ko kujya gufata umusarani ngo yaragiye muri toilette kiriya niho basanze aguye ntako batagize bamwitaye hote uriya musaza yaje baramutambutsa bamujyana kwa muganga Pasi aramusuzuma noneho amutuma umusarani yego ubwo rero aguye hariya yarashubijeyo ibyo ya ko John uriya gye twari tuziranye namubajije nti John ntibite ati nibibi ahita yigendera yakororaga gakorora kada nibikunda byamusuye noneho ubwo bahise ntise mbona bibona ko byarangiye sina namwegereye pe ntise mbona umuntu yaguye atyo ndavuga nibyanze bikunda nta muntu batitaho n'umwe bose niyo barakiza aje kwigaraza nataka noneho agezeyo bigaragare kuko nari nicaye hano hafi y'umuryango bahise bamwakira kumwakira bishoboka ko bari bamutumye tuwarete leta nayo iramuzi bamushyingura icyo twifuza umwe mu baganga bakiriye uyu musaza Yohani witabye Imana nabo bavuga ko ngakihagera babonaga ko ngarembye cyane kuko ngo yakomezaga kubabwira ko ngarwaye mu ndande ndetse ngo ari n'ikintu kiri kumurya mu gatuza ngo byatumye bamwakira ndetse ngo bamuha n'ubutabazi bw'ibanze ariko ngo baza gutungurwa n'igihe ngo bari bamutumye ikizamini cy'umusarane bikarangira guye ku bwiherero bavuga ko ngo uyu musaza n'ubusanzwe ngo yari afite izindi ndwara asanzwe akurikiranwaho zigera kuri ebyiri kuko ngo igihe kinini yakundaga kuza kwa muganga maze ngo bakamwitaho umurwayi twamwakiriye akiza hafi yabanje gufashwa n'umukirina wacu bamutuzaniye ndetse bamutambutsa abandi kubera ko babonaga ababara cyane yababaraga cyane mu gatuza ndetse no mu nda nyuma yo kumwakira twabanje kumuha imiti y'ibanze yo kumufasha nyuma yo kuyimuha tumusaba yuko yagombaga kujya gutanga ikizamini cy'umusarane ndetse ubwe yagiye kugitanga yigejeje kuri laboratwari nta kibazo kidasanzwe afite ubwo yari yagiye gufata ikizamini nibwo twaje kumva yuko yaguye hasi isuzumiro risanzwe ku bwanjye ntabwo ari ubwa mbere ndetse hari na serivisi zindi akurikiranirwaho hano kuri chronic disease Umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango Kayitare Werarisi tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko ku murongo wa telefone ntiyigeze atwita ubutumwa bugufi twamwandikiye yabusomye ariko ntiyadusubiza mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru nyakwigendera niko zivuze ja bikobokobo yarazwi cyane ku izina rya Johnny benshi mu batuye mu mujyi wa Ruhango bari basanzwe bamuzi kuko yakundaga gusaba muhisi n'umugenzi bite nuko yari afite ikibazo cy'ubukene bukabije kandi bikagaragara ko yari afite n'uburwayi butandukanye Imana imwakire mubayo iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahanini mu karere ka Ruhango ndi ku kigo nderabuzima cya Ruhango ndi mu ntara y'amajyepfo
Uwitonze Jean Paul komiseri wungirije ushinzwe serivisi z'abasora n'itumanaho muri Rwanda Revenue Authority avuga ko iki kibazo gituruka ku kuba harakozwe ubugenzuzi bwakozwe n'ikigo gishinzwe kugenzura ubuziranenge bw'imiti n'ibiribwa mu Rwanda RFDA biza kugaragara ko umuceri wazanywe n'aba bacuruzi utari wujuje ubuziranenge. Ubwo bugenzuzi rero baje gusanga grade cyangwa se qualité y'umuceri bivugwa yuko wakutumijwe mu mahanga atari yo qualité mu byukuri yaje. Ibiri mu mpapuro bitandukanye n'ibiri ibyaje mu mufuka. Imodoka z'abacuruzi basaga 24 nizo zimaze ibyumweru birenga bibiri mu cyambu cya Dubai Post Authority giherereye mu karere ka Kicukiro i Masaka. Aha ni ho habereye ibiganiro byahuje abacuruzi batumije uyu muceri usaga toni 85 zifite agaciro kasaga miliyari 1,400,000. Aba bacuruzi bagaragarije komiseri mukuru wa Rwanda Revenue agahinda batewe n'ibi bihombo, bati tumaze imyaka ibiri tuzana uyu muceri kandi abanyarwanda bawukoresha, niba nta cyabica nk'uko RFD yabitubwiye mwatugirira impuhwe bwa nyuma kuko ntitwari tubizi. Naho bitabaye ibyo ibihombo dufite biraza gutuma tuva mu mazu yacu banyizi yateze ibya munara. Ha bintu birimo bibicu mu Rwanda na burya n'umukire mufite naho muri telefone cyangwa imodoka iri hano nagera nka ukuzana uko kabureba kuvuga ngo hacitse 5%. Nkuguya na grade yabapimye hano mu nyuza ntabwo byahura rwose n'ubundi, ariko turagerageza uko dushoboye natwe ntabwo tusongera kuzana umuceri ucitse. Turabinginga dusaba ko mwace inkoni zamba kuri iki kibazo twagize cyo kutamenya, noneho tugakurikiza amabwiriza mashya amafaranga nayo atanga nuko imitobaye mutwumva ntabwo tugiye tugambirira kintu cy'ubwoba n'umbabarije ngo abanyamakuru ya Mariana ntiyakemura ntakibazo mutwumve pe mutwumve mutwumve turarangiye turapfuye nibikomeje gutya ntabwo twaba tugana wa mugano usibye guteza ibyacu ugasanga havutse n'ibindi bibazo birenze ibingibi. Aba bacuruzi bavuga ko ikibazo cyo kuba umuceri ucikaguritse batamenya kubipimisha amaso kuko badafite za laboratwari zibipima, bagatangaza ko urebye ku maso udatandukana n'utunganirizwa mu Rwanda, ndetse ko i Kigali hari undi muceri uturuka mu Buhinde unabanza gutekwa, bati ntiwamenya byose kubitandukanya uretse mwe mutubera amaso mukatureberera n'ubu ni muci inkoni zamba. Umuceri muri izi nganda zo mu Rwanda wajya n'inyuma ya grade wacu utuza yakubaha CG uyu muceri uva mu Buhinde uzasome ku mufuka wanditse ubu buyo bafata izi nshenga izi muvuga twazanye hano twe ntabwo turagira ubushobozi nk'ubwawe, bakawuteka ukaba igikoma bagasohora kamwe kamwe bakazana ku isoko kubirwa ndagashyiramo na produit kumwe n'umuntu umeze nka biriya nka pirawo pirawo mu nganda ariko waca mu isoko mukorera ni produit bashyizeho wose ukaza ufite intete zisa twebwe n'ubwo bushobozi bwayo ntabwo turabugira. Nyuma y'ibi biganiro komiseri mukuru wa Rwanda Revenue Authority Ruganintwari Pascal yababwiye ko adafite icyo kubafasha kuko hakurikizwa amategeko, ariko nanone hagiye kurebwa uko haganirwa ku bufatanye n'inzego zitandukanye nabwo atabijije neza uyu muceri ukaba warebwa ikindi wakoreshwa kirimo no guhabwa inkoko bitakunda ukaba wasubizwa muri Tanzania. Icyo numva gishoboka nuko se wundi ziriya grade zikoreshwa iki aho byangwa abantu bajye kubirya nta kindi kintu byakora mu bucuruzi wenda nicyo abantu bavuga ati no duhinduye ko atari byo gucuruza ngo abantu barye ubundi umuceri nk'ubu wakoreshwa iki ahangaha. Aho niho twavuga tukareka tugweze ngo tugishe inama n'izindi nzego oke abantu bari kujya mu bihombo baribeshye, ariko si umuceri twawuha inkoko. Ese hari abantu bagura umuceri w'inkoko hano iwacu? Ese wakoreshwa mu Uganda hari ibindi bintu wakoreshwa
ariko atari ukubucuruza amahoro ibyo nibyo abantu bareba mu rwego rwo kubafasha ariko nabwo ntabagaranti ngo ariko bikumvikana ko ndabyo kucuruza nk'umuceri wo kurenga kubera yuko ndatari ibyo wagenewe muri standard z'u Rwanda ngira ngo ari mwese mwarabonye kutubana n'abandikiye muri sisiteme ya mutarije murebe muraza kubona tubabwira ko uwo muceri mufite kuwusubiza ariko tuje ubuziranenge. Aba bacuruzi bavuga ko ibizi imodoka zabazaniye umuceri z'abanyatanzania igihe zimaze n'icyo zizamara zigiparitse bishyuzwa amadolari 200 buri munsi, nyamara amaduka yabo bacururizagamo uyu muceri nayo amaze igihe akinze. Ibyo bavuga ko ubu nta kizere na gike basigaranye nubwo bagikomeje gutakambira leta ngo ibafashe. Ibarushimwe biwe Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.